Ikiganiro waramutse Rwanda. Twinjiye mu ngingo yacu ya mbere aho tugiye kuganira ku mikorere ya Isange One Stop Center by'umwihariko muri bino bihe bya COVID-19. Turaza kuba tureba muri rusange ese kujya kurema ubufasha kuri ibi bigo biri gukorwa bite mu miryango ho ihohoterwa rihagaze rite. Duhaye ikaze Mukandahiro Jean d'Arc, ni umuyobozi mukuru wa Isange One Stop Center. Murakoze. Mu gutangira ubundi iri gukora cyane ko noneho harimo n'uduce turi muri guma mu rugo, ariko kandi serivisi zayo nazo abantu bashobora kuba bashobora gukenera nubwo turi muri guma mu rugo uduce tumwe na tumwe Isange One Stop Center zirimo zirakora. Urakoze cyane. Isange One Stop Center zirakora kuko twebwe ntiduhagarika akazi kacu ka buri munsi, cyane yuko muri ibi bihe bya guma mu rugo birakomeye cyane. Ababyeyi bari kumwe n'abana, imiryango iri hamwe, ntabwo bari gusohoka. Mu by'ukuri rero dufite akazi kenshi muri iki gihe, turakora kandi dukora amasaha yose, ntabwo turuhuka. Tukaba tubwira Abanyarwanda ko serivisi zacu zitahagaze zirahari, bazigane nk'uko baziganaga. Uzagira ingorane ariyo yose azahamagare kuri 3329, ahamagare 3512, ahamagare 116. Kandi mu by'ukuri n'uwazasanga wari we wese w'umutekano mu nzira namubwira ko agiye muri Isange, ntabwo bamubuza kugana serivisi. Jean d'Arc, imibare igenda yerekana ko iziguma mu rugo zitandukanye zagiye zituma ihohoterwa mu muryango ryiyongera. Ihohoterwa iyo turivuze riza mu buryo butandukanye. Imibare mwe mubona imeze ite? Imibare y'ubushize yariyongereye nk'ukuntu uvuga, ariko mu by'ukuri ntabwo navuga ko ari igikuba cyacitse cyane, kubera yuko namwe murabizi igihe abantu ntazibana zidakumanya amahembe. Mu by'ukuri igihe abantu bari kumwe mu rugo ushobora kubona ikosa rya mugenzi wawe utigeze ubona mu gihe kirekire, kuko uzinduka mu gitondo ugenda, ubyuka mu gitondo utamuha umwanya wo kumwitaho cyane, ariko mu by'ukuri igihe wamwitayeho cyane amakosa aragaragara. Sinavuga ko ni byiza bitagaragara. Mu by'ukuri ushobora kubona amakosa ariko ukabona ni byiza. Hari umuntu utitaga kuri mugenzi we kubera imirimo ya buri munsi, umwana utarabonaga umwanya wo kuganiza papa na mama cyangwa wo kumubwira ibibazo ariko akabona uwo mwanya. Guma mu rugo rero irimo ibice byinshi cyane. Irimo igice cyo kubona ibyiza nuko wahura n'ibibi. Iryo hohoterwa rero kuba ryiyongereye sinavuga ko ari ukubera guma mu rugo gusa, ahubwo ni ukubera ko umuntu ari kumwe n'undi umunsi ku wundi, isaha ku yindi. Ariko turabasaba kubirwanya, kubirwanya bashyizemo imbaraga, kubera yuko mu by'ukuri twebwe ntabwo turyamye. Nakubwiye ko turakora. Umuntu rero uzahohotera mugenzi we cyangwa uzamugirira nabi muri iki gihe azahanwa n'itegeko nk'uko bibi. Hari umuntu ugitekereza ko Isange One Stop Center ifasha abana gusa bahohotewe, bigenda bite ubundi ku muntu mukuru? Murakoze cyane. Isange One Stop Center ntabwo ifasha abana bonyine. Isange One Stop Center nk'uko wabivuze irimo ibyiciro by'ihohoterwa. Ihohoterwa ririmo ibice bine. Hari ihohoterwa rikorerwa umubiri, ariryo gukubita no gukomeretsa byoroheje cyangwa bikomeye. Harimo ihohoterwa rishengura umutima, ariryo dufuga hahandi harimo icyaha cyo guhoza ku nkeke uwo mwashakanye, aho ushobora kutamukubita ariko ukamucunaguza ukamukorera ibindi bikorwa bimubabaza umutima we. Ikindi ni uko dufite ihohoterwa rikorerwa rishingiye ku mutungo, hakaba n'ihohoterwa rikorerwa ku gitsina. Aho niho rero mvuga ngo ruzingiye, aho harimo gusambanya abana ndetse no gufata ku ngufu, gukoresha imibonano mpuzabitsina undi ku gahato. Ibyo rero bikorerwa umuntu mukuru. Aho nshaka kukubwira ko amahohoterwa atakorerwa umwana gusa, kuko iri gusambanya umwana bikorerwa umwana uri munsi y'imyaka 18, ariko gusambanya ku gahato bikorerwa umuntu uri hejuru y'imyaka 18. Gukubita no gukomeretsa bikorerwa umwana bikaba byakorerwa n'umuntu mukuru. No kuvuga ko aya mahohoterwa Isange yakira aba bantu bose. Yakira abagabo, abagore, abana b'abakobwa ndetse n'abana b'abahungu.
yego hari imibare tubona cyangwa se tubwirwa haba RIB cyangwa se ni igenda yerekana uburyo ki ihoterwa riri ryiyongereye cyane byaba bishatse kuvuga yuko ari uko abantu babashije kumenya serivisi mutanga baza babagana cyangwa se haracyarimo icyo cyuho cyuko iryo hoterwa ryabereye mu ngo kugira ngo rimenyekane bikigoranye mu byukuri nubwo imibare igaragara ko ari izamuye ariko twebwe ntibyari byagera ku rugero dushaka kubera yuko mu byukuri hari igihe uyu munsi aracyara amahohoterwa ahishwa mu muryango navuga nk'ihohoterwa ryakorewe ryakozwe n'umwe wo mu muryango tuziko hari igihe hashobora kuba gusambanya umwana byakozwe n'umwe wo mu muryango umuryango ugashaka kubihishira ibyo biragaragara iyi mibare muri kubona uyu munsi nuko mu byukuri benshi bamaze kumenya Isange One Stop Center bamaze kumenya kuyigana bamaze kumenya serivisi dutanga nkakubwira yuko imibare mu byukuri iri kugenda igaragara atari uko byabaye byinshi cyane ahubwo ari uko abantu batangiye kumva serivisi n'ikibamarira Jean d'Arc umugabo ni uri gushaka ibitunga umuryango kuri kino gihe niwe wari ufite amahirwe yo kuba agifite umurimo covid guma mu rugo bitumye nawe aguma mu rugo umudamu aramubwiye ati nta kintu tumariye kuko twese turicara tukareba n'abana bishwe n'inzara umugabo arabifata nk'ihohoterwa biragenda bite arabegera ese umudamu we wahohotewe kwavuga ati umugabo yenda ni uri kutugira icyo tumarira kuri ubu ngubu ni umurega bakamufunga abana ndabatwara ne kibazo muri kubihanduringa gute muri kubyakira gute muri bino bihe ko ibi ni ibihe bigoye ubuzima ni ibihe bigoye urakoze cyane ibi ni bibazo ni ikibazo cyiza cyane ku buri munyarwanda uri kutwumva kuko iryo riri mu ihohoterwa rishengura umutima uretse ikigihe cya covid ni nk'igihe umugabo wawe ashobora kuba afite akazi uyu munsi kagahagarara ese akazi gahagaze biratuma umuhohotera ni nk'ukuntu umugore uyu munsi afite akazi reka tuvuge impande zose kuko hari n'abagore bakora akazi kagashobora kuba gahagaze ari utungunze umuryango ese icyo gihe uramuhohotera ahubwo ni igihe gikomeye none cyo gufatanya tugafatana urunana tukareba aho tukunda kubwira n'abantu kwizigamira kwizigamira ntabwo ugomba kubitekereza uyu munsi gusa nuko bitegereza mu gihe ese ejo bibaye gutya bizagenda gute ibyo nabyo no kubishishikariza abanyarwanda kumenya kwizigamira kuko ubutazi igihe ukuntu gihinduka uretse n'igihe cya covid abo bantu rero turabakira yaba bagabo yaba abagore turabakira ikintu cya mbere muri Isange One Stop Center tufite ubujyanama yego ubujyanama tugira umugore ashobora kubibwira umugabo kuri ariko atamwanze umugabo ashobora kubibwira umugore ariko atamwanze ariko bimurenze ariko icyo gihe niyo mpamvu dufite abantu bisana mitima bashobora kureba ese ibi bintu byatewe n'iki ibi bintu byari bisanzwe mu muryango iwabo icyo gihe tugatera intambwe yo kubagira inama kandi mu byukuri abantu bageze muri Isange One Stop Center bataha banezerewe kandi bataha bafite ikintu kibongereye kiraho ari umuntu utekereza ko iyo byageze muri Isange One Stop Center cyane cyane ko naho mukorera ari muri area y'ubuyobozi iyo umuntu herekeje muri kiriya gica abantu heta bavuga bataramufungishije karabaye aha ngaha ni nubwo uri butubwiye niba mugira abantu inama cyangwa se niba dosiye zigira hari ari ziba ziri bugeno mu bushinjacyaha akavamo no gufungwa urakoze cyane ikintu cya mbere nshaka kubwira abantu ni uko reka mbanyuriremo muri make Isange serivisi za Isange One Stop Center Isange One Stop Center dufite serivisi ya mbere tugira umusosho waka uyu musosho waka ni umuntu wakira umuntu wa mbere muri Isange igihe aje kwinjira tukagira serivisi y'umuntu w'isana mitima uw'isana mitima ni umusayikolojikisi mu ndimi z'amahanga uyu muntu araho kugira ngo agire inama wahohotewe utashoboye kwakira ibyamubayeho kugira ngo yongere asubire mu buzima busanzwe reka asubire aho ko tugira n'umugenzacyaha umugenzacyaha rero wo muri Isange atandukanye n'abandi bagenzacyaha ngiye mpora nsobanurira abantu ko uyu mugenzacyaha atandukanye n'abandi bagenzacyaha kuko uyu atega amatwi kurusha kuhita atangira gukurikirana ikirego
no kuvuga ko muri uko gutega amatwi ni hahandi ugomba kumva uwaje kugana afite ikiye kibazo. Ese iki kibazo yagitewe niki? Ese iki kibazo kimeze gute? Bitabuza abanyarwanda ko natwe dukurikirana ibyaha tukanabijyana mu bushinja cyaha kuko turabagenza cyaha. Aho ushaka gusobanurira abantu ko icyaha kiri penale. Niba waje wakubisa umugore wawe avirirana meze nabi mu byukuri ntabwo tuzakugira inama ngo utahe. Ntabwo bibaho kuko uzabukoze icyaha uziko gihanwa n'amategeko. Nta n'ubutabera twaba tuhaye umugore cyangwa umugabo wawe. Ariko ushobora kuza uregera icyaha cyo guhoza ku nkeke. Uvuga uyu mugore mu byukuri muri periode uyu mugabo ntacyo akizana mu rugo nabimubaza akambwira nabi reba yirirwa yicaye. Mu byukuri aho dushobora kukugira inama kandi kagira ikimarira umuryango. Ibyaha rero biratandukanye, hari ibya mu byukuri tudashobora kurekeraho, niyo mpamvu ari umugenzacyaha. Iyo umuntu akubwiye ati ninjye wakubiswe umugabo niwe ntungiye urugo mundeke mutwihanganire niba twanaje hano uko abashinzwe umutekano aribo babyinjiyemo. Nimumufunga urugo rwanjye rurishwa n'inzara. Icyo gihe bigenda bite? Hakurikizwa itegeko cyangwa nkuko mwavuze muraganira? Mu byukuri hari ibyo icyo kibazo duhura nacyo cyane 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 ku badamu. Umudamu azavirirana ubona ko bishobora kumugira n'ingaruka mu gihe kizaza. Twebwe rero ntitureba icyo kintu gusa umugenza cyaha kiraho, ureba n'ingaruka bishobora kumugiraho mu gihe kizaza. Icyo gihe dufata tugakora dosiye, wamara gukora dosiye umudamu akaza kuko dutanga ubuvuzi. Akihutirwa wamara kumuha ubuvuzi, wamara kumuha iby'isanamitima, wamara kumufasha yongera agasubirana akagaruka akakubwira ngo njyewe rwose umugabo wanjye. Ntabwo nshaka ko afungwa kubera yuko ni utunze umuryango ni ukoze ibintu ndanamukunda rwose. Ibyo rero ni imbogamizi duhura nazo mu kazi kacu ka buri munsi. Zigaragara buri gihe, zigaragara inshuro nyinshi. Cyane ku cyacyo gukobita no gukomeretsa abadamu benshi bagaruka nyuma bakavuga ibyo. Twebwe rero nk'abagenzacyaha dushinze umuryango, tuzi uburemere bw'umuryango, tuzi akamaro k'umuryango, tureba izo konsekanse, tureba izo ngaruka zose umuryango ushobora kubona. Icyo gihe dushobora gukora dosiye tukayitwara umugabo adafunze. Ku bw'inyungu z'iki? Z'urugo. Ku bw'inyungu z'iki? Z'umuryango. Ariko natwe kuko tutemerewe guklasi iyo dosiye kuri icyo cyaha gishobora kugira uyu muntu ingaruka, ashobora kugukubita uyu munsi ukavurwa ukumva kukize. Yego. Ariko nyuma y'igihe kirekire ingaruka zikaza zikagaragara. Icyo gihe zigaragaye rero utajyanye iyo dosiye ku bushinjacyaha waba ufite ikibazo nk'umugenzacyaha. Nta butabera mu by'ukuri ubushize santima cyane mu kumva ibyo umugore ashaka ariko utamufashije mu gihe kirekire. Uvuga ngo icyo gihe muyijyana mu butabera adafunze. Tukayijyana adafunze agakomeza agahahira urugo rwe ariko n'ubutabera bugatangwa. Ejo haba ingaruka kuko mu by'ukuri icyo cyane kiba rimwe gusa. Uwo wagikoze ejo arongera agasubira. Agasubira wa mama ntabwo yibuka ko yabasabye ko mutamufunga yongera akagaruka. Ibaze rero zibaye kese ebyiri eshatu mwabitse mutajyanye byaba bifite ingaruka uretse ku uwo mudamu gusa no ku gihugu muri rusange. Ndetse no ku bana bo muri urwo rugo barara badasinziriye. Yego. Barara batabaza. No kureba iyo violence byonyine ubwayo mu maso bifite icyo bibangiriza icyo bibahungabanya kurire mu mutwe. Rero niyo mpamvu mvuga ngo ibi byabyihohoterwa ntabwo bikorerwa umuntu umwe gusa, ntabwo bikorerwa umugabo cyangwa umugore, ahubwo bihungabanya n'umutekano muri rusange w'igihugu. Habaho gukurikirana nyuma y'uko wakorewe ihohoterwa yabagannye wenda yahawe n'ubwo bufasha, habaho gukurikirana mu miryango mumenye ngo yego twaramufashije ariko se niki cyakurikiyeho cyangwa iyo birangiye amaze kubona ubufasha ahabwa niba ari n'uhanwa yahanwe birangiriraho? Isange One Stop Center biri mu nshingano zayo tugira ikintu cyitwa follow up ni ugukurikirana mu muryango. Mu byukuri igihe waje muri Isange One Stop Center ntabwo tukwibagirwa kuko turagukurikirana, tugira periode yo gukora follow up. Tutanayikoze kuzi wawe tushobora kuguhamagara no kuri telefone tukakubaza ese nadi yabimeze gute, ese ko waje hano uyu munsi mu muryango hari cyahindutse, ese urumva hari ikindi twagufasha nyuma y'iki gihe? Benshi cyane baba bafite icyo tubafasha kuko arakubwira njyewe ntabwo byahindutse, njyewe n'ubundi ndacyarara amajoro,
tukongera tugakora ubuvugizi tugashobora kongera kuguhamagara wa mugabo cyangwa umugore tukongera tukaguha inama mu byukuri ntabwo turekeraho tugira n'ikintu twita icyumba gitekanye icyo cyumba gitekanye tora tugisobanurira abanyarwanda cyane naho dushobora kugucumbikira wo mugabo umugore cyangwa umwana wahuye nihohoterwa mu gihe utari wiyakira kusubira mu muryango ndatanga urugero hari gihe umuntu ashobora kuza akaza yahohotewe ariko akakubwira ngo nge uriya mugabo sinshaka kongera kumubona nge uriya mugore sinshaka kongera kumubona ngewe mama sinshaka gutahayo kubera impamvu yangiri ibi nibi nibi ukira aho se abana nabo bashobora ku reporting ihoterwa bakorerwa n'ababyeyi zo kese mujye muzibona cyane ubu muri Isange One Stop Center niyo mpamvu dufite nimero zitishurwa niyo mpamvu dufite telefone zitishurwa umwana wenyine ashobora kubona bamuhohote ashobora no kuripotinga ababyeyi be bararabarwana iyo ye bararabarwana nibyo ntibashake kubivuga mu gitondo ndabyumva ko umwana bizamugira ingaruka ehe ahe ko umwana wahaniwe ikosa ashobora guhita avuga ati njye ababyeyi bamuhohote uzatandukanye ute guhana umwana no kumuhohotera niyo mpamvu nkubwira ko twebwe dufite ubumenyi budasanzwe murambwira abanyarwanda ngo training tubona amahugurwa tubona dufite abisana mitima baba specialist ba ari byo bigiye ubuzima bwabo bwose dufite uburyo tuganiza umwana ni mudusura muzareba ko dufite icyumba cy'umwihariko cy'umwana icyo cyumba cy'umwihariko cy'umwana rero si uko tutari kumushyira mu kindi cyumba gisa nk'icyatwakiriramo abantu bakuru no kugira ngo uyu mwana natugeraho tumaze tumushire muri situation yumva ko ari ahantu habereye abana nyuma yaho dufite abantu bisana mitima bafite specialize yo kumuganiza uyu muntu umwana hari n'igi yatubesha ariko nyuma akatubwiza ukuri akatubwiza rwose bitewe n'uburyo wamuganije rwose biriya bintu navuze nabeshi ndabisabira imbabazi abana barabizi ko ubwo burenganzira bwabo nabwo babufite bwo kugana Isange One Stop Center cyangwa barabagana ku mibare yo hejuru barabizi cyane kuko dufite na nimero bw'umwihariko y'abana 116 tora tuyivuga aho umwana ashobora gutabaza ayihamagayeho aho umwana ashobora kuvuga hari n'umwana usambanywa bakabihisha ariko we akaza akatugana gatega cyangwa akaduhamagara tukajya kumufata kavuga ngewe nabibwiye papa ntabibwiye mama ariko ntibari kunyumva akaza Jean d'Arc imibyimba ku mubiri w'umwana wahanwe wacijwe akanyafu no kumuhotera n'umubyeyi yego ndashaka gusobanura aho cyane yenda uve mu ishusho ya One Stop Center tubivuga nk'umubyeyi yego ndiye kuvuga nk'umubyeyi mu byukuri ababyeyi tuzi ko kuva kera cyane tukiri natwe batoya habagaho guhana umwana guhana umwana ariko mu byukuri inkoni ntabwo ari ihana umwana hari uburyo bwinshi cyane muri iki gihe dushobora guhana abana bacu kandi bakatwumva ushobora kumucisha wako kanyafu ariko mu byukuri n'umucisha wako kanyafu kakamubabaza kakamuzanira ingaruka uzahanwa n'amategeko ibyo bintu tubibwira abana cyane hari umubyeyi uheruka kumbwira arambwira ngo ese uyu mwana ngiwe naramwibyariye uyu mwana naramwibyariye yananiye namukubise ndanamubwira ndamubwira mada kumukubita ntabwo wamukubise bisanzwe umwana yakoze mu nkono ufashe intoki ze uzishize mu muriro mu byukuri ntabwo ari kumuhana ubumuhane iyo ni ikindi kintu gikomeye nkunda gutanga urugero umwana ari kuva ku ishuri abana tuzi ko bakunda kumaroda kwiba nk'iki amapera yego yego umwana agiye ku giti cy'umuturanyi yibye amapera azamukanye n'abandi aribye amaze kwiba umuturanyi no umubyeyi arasotsa afashe inkoni cyangwa afashe umukandara arakubise arakubise umwana arabyimbagatanya ahantu hose ni kimwe no ku ishuri umwarimu afashe umunyeshuri kuko umunyeshuri yakoze ikosa afashe inkoni arakubise umwana ahantu hose arabyimbagatanya mu byukuri ntabwo twebwe tubifata nk'aho ari gukosora umwana tubifata nk'ikindi kintu kuko hari slogan ya madame wa nyakubahwa perezida wa repubulika yavugaga ngo fata umwana wese nk'uwawe mu byukuri uba ufashe umwana wese nk'uwawe ntabwo wakubita umwana nk'inyamaswa bikarinda igihe umugongo we wose wuzura inkoni kuko uzi ko yambara uniform agataha mu rugo ntibigaragare ukumva ko wowe ubugize neza icyo gihe rero bihanwa n'amategeko forme mwemeramo guhana umwana niyita muhoteye mu byukuri njyewe nk'umubyeyi vuga ko hari uburyo bwinshi bwo guhana umwana
ubu uziko wicaje umwana ukamuhana ngiye nibuka kera kera uburyo twakoraga ikosa bakadupfukamisha nkahari bakagupfukamisha ari bakakubwira bakoze ikosa urapfukama hari nta kintu na kimwe bagukozeho ukabona abagenzi babo bari kugenda bakina baraje bafasha amata baraje wora ariko nta gihano cyarutaga ikishimo ngiye nibuka ko nigeze gukererwa ku ishuri yego umuyobozi w'ishuri arambira ngo urava kuri geti twinjiriraho ugere ku ishuri ryawe ugendesha amavi upfukame icyavuyemo nuko ntongiye gutinyuka gukererwa mu buzima ku ishuri aha mu byukuri ngiye ntabwo ndi kumwe nawe nahanwe narahanwe ndababara mvana misomo aha uravuga ko hanwe ubabara urababara uvanwa mu isomo ariko iyo aho hantu haba nk'utubuye nk'iki uyu musamuhi bwo twari tugarimo wasanga uyu munsi ufite ikibazo cy'amavi utazi ko cyaturutse hariya hantu eh kukwibaze umwana umugendesheje amavi kugeza ku ishuri amavi ari fragile aya mavi niyo atuma uyu munsi tugenda amavi niyo atuma uhagarara uyu munsi ukagenduka ukaburi gukorera igihugu uyu munsi wa ushobora kuba warabifashe nkaho byakwigishije na wakabona ko byakwigishije ariko uyu munsi ukabufite consequence utibuka ko yavuye hehe muri uko kugendesha amavi mu mucanga tugaruke ku ngingo twatangiye tuganiraho imikorere ya Isange One Stop Center muri bino bihe bya covid guma mu rugo ndetse n'izindi ngamba zitandukanye ntago zituma mutabonera makuru ku gihe yihohoterwa riri kubera mu midugudu mu tugari hepfiyo ngiyo mu byukuri turayabona kubera yuko dukorana n'inzego zibanze Isange One Stop Center ntabwo ikora yonyine dukorana n'inzego zibanze dufite telefone zitishurwa abanyarwanda bamaze kumenyera no kumenya ikindi mu byukuri nuko bazi neza ko Isange One Stop Center ahari irahari kandi mu byukuri irabafasha ntabwo umuturage atinya kugenda ku mupolisi cyangwa umuntu w'umutekano uri mu muhanda amubwire ngewe nahuye n'ikibazo ngiye kuri Isange One Stop Center mu byukuri niyo wasaba n'icyo n'ikibari bari gusaba uvuze icyo kibazo gusaba itabaza uretse nibyo unadutabaje kuri ziriya nimero twebwe twiyaranje uburyo tuguha service kandi ukayibonera ku gihe cyane yuko dufite service aho dushobora gutabarorera kuha umuntu imiti mbere y'amasaha 48 aho dushobora kuguha imiti kurinda ubwandu bwa VIH aho mu gihe wasambanyijwe cyangwa wafashwe ku gahato mu gihe dushobora kuguha imiti ikurinda gusama inda imburagi itateganyijwe uri umwana w'umwangafu ibyo bintu byose rero bisaba ko buri munyarwanda uri kutwumva yumva ko serivisi za Isange zihari ziri gukora amasaha 24 kuri 24 tubibutsa ko n'abari mu ntara Isange zirakora dufite Isange 44 mu turere twose tu Rwanda aho dufite ndetse na Isange 2 cyangwa 3 mu karere kamwe bitewe n'ibitaro birimo abantu rero ntibemeye ko ibi bintu biba aya masaha abafata kandi bagomba kubona ububafasha hanyuma muri bino bihe turimo duce tumwe dutandukanye turi mu bihe byaguma mu rugo bizuti murakora ariko se ubu ntabwo byaba nk'imwe mu mbogamizi yo guceceka cyangwa se gukorerwa iryo hohoterwa umuntu agatekereza yuko nta buryo afite bwo gusohoka mu rugo ngo abagane niyo mpamvu twabahaye mwakoze kuduhaya amahirwe yo kuza kuri waramutse Rwanda uyu munsi no kugira ngo tuhumurize aba bantu bose tubabwire yuko uzahura n'ikibazo wari we wese agane Isange One Stop Center ahwiri nta mbogamizi nta muntu uzamubuza kugenda kufata ubu butabazi. Nkuko ngo mu muhanda nta cyemezo gisabwa cyo kwerekana ko uvuye mu rugo ugiye mu byukuri azahamagare 3329 mu gihe azahura n'izi mbogamizi mu muhanda azahamagare 3315 ndetse azahamagare na nimero za polisi ababwire ko ahuye n'icyo kibazo dufite hari n'amamodoka ari gukora patrol hari abakomanda bari mu mihanda hari bande bazamutabariza bazanamugeraho rero ntibizababere urwitwazo rwo kuvuga ngo niguma mu rugo ngewe nakubiswe ngewe nahohotewe umwana yasambanyijwe turabicecetse reka tubonereho tunavuge ko ibi ngibi gusaba uruhushya uvuga ubeshya kugiye kuri Isange One Stop Center kuko bihanwa ko urwo ruhushya uri buhita urubona
nanone ubeshye inzego z'ubuyobozi kandi bifite itegeko ribihana. Aha, kubeshya inzego z'ubuyobozi reka mbisubiremo ko bihanwa n'itegeko, cyane ko ushobora kwitwaza ikintu kitari cyo ukabesha uzabihanirwa. Ariko mu by'ukuri uzaba yahuye n'iki kibazo atabesha azakira. Turebye gato ku bijyanye no guhohotera abana bato muri no minsi bari kumwe n'ababyeyi mu rugo, yenda kwa kundi birirwana n'abakozi ntago biri kubaho cyane. Mubona bimeze gute muri kino gihe? Umutekano w'abana mu rugo hamwe n'ababyeyi byifashe bite? Uyu munsi bafite umutekano kubera yuko hari ababyeyi bari barabuze uburyo baganiza n'abana babo, ariko mu by'ukuri uko tumaze kubibona muri iyi minsi ababyeyi abana barishimye. Abana barishimye cyane, ari kubona akabyuka akabona papa bakajya gusangira icyayi yabiherukaga kera cyane. Yego. Mu by'ukuri ikintu twashishikariza ababyeyi nuko uyu mwanya utabapfira ubusa. Uyu mwanya mu by'ukuri buri mubyeyi awakire kugira ngo yongere atege amatwi umwana we. Yongere yumve ikimushimisha ikitamushimisha. Ikindi kintu nuko ku babyeyi tubonye umwanya mwiza wo kumenya abana bacu. Buriya ababyeyi bataza abana babo, ubona umwana byo agenda ariko ubonye umwanya mwiza wo kugira ngo urebe umwana uvuge ese uyu mwana ni igiki kimushimisha, ni igiki kimubabaza, ese igihe yigunze biba byatewe n'iki, ese igihe yasetse cyane aba yashimishijwe n'iki. Ni na kimwe ku bagabo n'abagore. Abagabo n'abagore rero babonye umwanya mwiza wo kongera kwerekana urukundo bari bamaze igihe baterekana. Aho wabyukaga ukareba mugenzi wawe ntongere kumubwira ngo madame wambaye neza, madame umeze neza. Uyu ni umwanya mwiza rero wo kongera urukundo mu muryango muri rusange, wo kongera ubumwe mu muryango muri rusange. Aya mahirwe rero ntabacike, ntabacike ngo bayapfushe ubusa, ahubwo bagende mu bidafitiye umuryango umumaro. Jean d'Arc, technically umwana wafashwe ku ngufu ariko akaba atinya ababyeyi adashobora kugira icyo ababwira. Yego. Ko yabibana gutya gaceceka, umwana mubasha kuvumbura ibyamubayeho ndetse no kumufasha gukira gute? Hari umwana wicecekera akabona ibimubayeho akagira ngo yenda niko bibaho. Ego, ibyo ndabyumva cyane, ariko reka tushishikariza abo bana ko ushobora kutabibwira papa kuko mutinya, kutabibwira mama kuko mutinya, azaduhamagare cyangwa azatugane. Ibintu ni bibiri. Azaduhamagare kuri nimero 3329 ni Isange One Stop Center, cyangwa nabona uburyo atugane, nabona abuze n'uburyo bwo kutugana tubwire tubwe tuzamugeraho. Twebwe dufite abantu bisana mitima. Abo bantu baradufasha cyane muri Isange One Stop Center kuko buriya kugira ngo umwana avuge icyamubayeho ni urugendo rurerure. Yego. Ni urugendo rurerure, natwe tudahubuka cyane kugira ngo ube wamushyiraho imbaraga yuko avuga ibyamubayeho. Ukiraho unyahanganire gato, hari senario nigeze kumva abana baganira by'imodoka ya RIB ngo yaje ku ishuri. Yego. Umwana yarahohotewe. One Stop Center iramufasha. Sinzi andi makuru yari akenewe nyuma haza imodoka ya RIB ku ishuri. Umwana baramuhamagara ava mu ishuri. Byabaye inkuru, abana bangendaga imbere ndi kugenda nkora siporo mbumva byari inkuru. Iriya modoka yaje kumureba kubera iki? Yarahohotewe, yafashwe ku ngufu batazi impamvu. Ibanga ry'umwana wahohotewe ririndwa gute? Mu by'ukuri twebwe bivuze nibyo dusobanura. Tubika ibanga ry'umwana wahohotewe. Muri intego uretse ya Isange One Stop Center, intego y'ubugenza cya muri rusange no kubika ibanga. Yego. Kuko utabitse ibanga nta nubwo wagera ku ntego yawe, nta nubwo wakora iperereza ngo ugere kuri target ku kintu wiyemeje. Mu by'ukuri kutabika ibanga bihanirwa n'amategeko. Ngiye kuguha urugero, mpora mbwira abantu ngo dufite umutima mugari. Yego. Kuko ibyo twakira byose ugiye ubivuga nta mutekano umunyarwanda cyangwa umunyarwanda kazi yagira. Ubwo urumva ko abo bana, reka dusubire kuri icyo bagiye babivuga, ariko ntabwo bari bazi mu by'ukuri ikintu cyabayeho. Hari urugero, wasanga iyo modoka yaragiye kureba uwo mwana ari uko ababyeyi bamuhishe, ari uko uburezi bwanze. Kandi mu by'ukuri hakenewe ko hari ikintu umwana agomba kuganizwa. Kuko umwana buriya kumureka akaniga
uretse ko tudakunda kujya ku bigo by'ishuri ariko twebwe tujyaho kenshi kuko turabigisha buriya tugira periode yo kujya ku bigo by'ishuri tukabigisha uburyo bakwirinda ihohoterwa tukabigisha uburyo bahamagara mu by'ukuri ibangarira hari kandi ku mwana ikintu nahumuriza umwana nuko tugira ikintu bita therapy tukagirana group therapy byari byo byose umwana abakiri mu maboko y'umubyeyi ibaze nawe umwana wawe ahuye n'ingorane tukabikora kese tukayirangiza tutakumenyesheje ntabwo byakugwa neza nta nubwo wakumva unezerewe ariko ibyo bintu tubikora igihe ku kindi tumanza tukaganiza umwana umwana yamara kubyakira tukamubwira ko dushaka kubimenyesha ababyeyi kugira ngo ababyeyi kuko ababyeyi nibo bazakomeza kumufasha mu buzima busanzwe twebwe tuzamufasha avi wacu agisubire mu muryango uwo mu mama atabimenye uwo mubyeyi atabimenye urumva azakira umwana ashobora kubona umwana arize fata inkona gakuru kandi mu byukuri umwana ari kwibuka ibyamubayeho ibyo gihe rero tugira periode nayo yo kuganiza ababyeyi ku ruhare rwabo no kubumvisha ibyabaye ku mwana kugira ngo batumva ko umwana yabaye igicibwa ishobora gutanga urugero umwana watwaye inda ari umwana mutoya azajya kuba mu muryango bisaba kutegura umubyeyi kuko umubyeyi nawe biramuhungabanya hahandi umubyeyi abona ko abafite icyo yateguye ko umwana wazaba ejo hazaza ariko bikazamo no kuganiza umwana ukaganiza ababyeyi ku buryo bakira umwana mu muryango ibyo rero ntago bikorwa umunsi umwe gusango birangire bikorwa umunsi kuwundi kugira ngo uyu mwana byakire yumve kubyamubayeho bitatumye ataba umwana mu muryango bigire n'ababyeyi babyakire baba bahungabanye atari uko banze umwana wabo ariko ari uko bananiwe kubyakira tukagira n'igihe duhuza none uwo muryango wose buriya kwihoterwa riba muri forme zitandukanye Nadia Chera wigeze ubwirwa ngo subiraho uvuye cyane umwana watembereye muri noguma mu rugo bagitaga kuzerera kuzerera ukamwirukana umugabo watembereye cyangwa se wazerereye umugore watembereye cyangwa se wazerereye agasanga uwo babana umufasha waravuze ngo subiri yuvuye kubwira umwana ngo subiri yuvuye biri bifata nk'ihohoterwa amasaha ya ninjoro umwana wamubwiye ngo subiri yuvu ni ukuri mbifata nk'ihohoterwa kubera yuko uyu mwana ni umwana w'umukobwa cyangwa kuko ihohoterwa mwarikorera dosiye ikajya mu rukiko nk'umwana wahohotewe cyangwa ureba ibyavuye muri yasubira huvuye tureba ibyavuye muri yasubira yuvuye ariko tugomba gukora no gukumira kubikumira rero ni uko uyu mwana naduhamagara twebwe duhamagara umubyeyi tukamubwira ese muri iryo joro urumva ko uyu mwana umuganisha hehe ese nturi kumushira mu expose kugira ngo ahure n'abamuhohotera kandi ababyeyi byinshi barabyumva babikora kubera uburakari hari n'abana tubagira inama yuko umubyeyi akwirukanye iryo joro genda ntugende aho utazi genda ku buyobozi bw'inzego zibanze buri hafi ugende ku muyobozi w'umudugudu umubwire ngewe mama aranyirukanye kandi simfite aho ngaho ni naho nkomoza kukwirukana abakozi ninjoro mu masaha genda ndakwi umugenda mwana w'umukobwa mwana w'umuhungu igihe tuvuze ihohoterwa rero ndashaka ko abantu batwumva igihe tuvuze ihohoterwa rikorerwa mu muryango n'umukozi wo mu rugo ari mu muryango kuko mu by'ukuri ibaza umukozi wawe wo mu rugo uba waramufashe nk'umwana wo mu rugo uratashye usanze yatetse nabi cyangwa se hari ibyamenetse uramwirukanye mu ijoro ngo genda ubuzi agenda hehe muri iki gihe ubuzi transport arayikura he ubu ko nta bantu bataha mu ntara ubuzi ko abigenza gute ibyo babyita ibihohoterwa icyo gihe rero umukozi wo mu rugo ashobora kutugana twebwe dufite uburyo twamufasha mu kiganiro twagirana n'umukoresha we hari ibyo bashobora kuba batumvikana dufite ndetse n'uburyo dushobora kumufasha agasubira iwabo mu ntara mu gihe batumvikanye kuko bashobora kutumvikana ntube wamuhatira ko bakorana bitewe n'ikibazo bahuye ariko mu by'ukuri azirinde kugenda ngo ahure n'ihohoterwa azagane inzego z'ibanze ziba ziri hafi azagane RIB station biri hafi ye azatugane tuba turi hafi ariko ntazagende muri byo kugira ngo ahure n'ihohoterwa ngo niba mbyumvise neza guma subira iyo uvuye nayo n'ihohoterwa ngewe ngiye kubivuga muri ibi bice kuvuga ngo subira iyo uvuye hashobora kuba hari impamvu
mu byukuri turi umuryango nyarwanda. Yego. Umwana wamubwiye ko agomba gutaha muri aya masaha ku bw'umutekano we. Reba muri iki gihe turi mu gihe gikomeye cyane. Ariko umwana akabirengaho akagenda. Ukabona hari n'igihe wibaza sambiri z'ijoro avuye hehe yaciye he. Kuko turi muri guma mu rugo. Uyu mwana rero hari ikintu tukunda kubwira abana ko bafite uburenganzira bwo kurinda guhohoterwa ariko nabo bafite ho bafite ibindi basabwa kubahiriza mu rugo. Umwana yemereye kubaha umubyeyi. Banyumve neza ko ibi ari inshingano z'umwana mu rugo. Umwana yemereye kubaha umubyeyi, umwana yemereye kwiga agatsinda kuko umubyeyi aba yamuhaye ibikoresho byose bishoboka. Umwana ntiyemerewe gusuzugura umubyeyi, umwana ntiyemerewe kwitwara uko ashaka mu rugo kuko abakirerwa, umwana yemerewe gukora ibyo umubyeyi amusaba biri mu nzira imuganisha mu byiza. Yego. Ariko n'umubyeyi ntiyemerewe guhohotera umwana yitwaje ibyo bintu. Ariko abana bemerewe gukora ibyo bintu niba umubyeyi yakwishuriye minervale. Akaguha ibisabwa byose nawe ufite devoir yo kwiga ugatsinda. Icyo gihe wa mwana we nutiga ngo utsinde ukajya mu bindi uzabuhemuka iki umubyeyi uzabukoza ikosa. Ikosa rishobora kubabaza umubyeyi rikagira ingaruka ku buzima bwawe. Hari ibi bikorwa bitandukanye bifatwa nk'ihoterwa ariko nyamara umuntu atabizi. Aho mu rugo rimwe na rimwe umuryango nyarwanda bafata nk'umutwe duto dutoya abantu batazi ko ari hotel hari hoterwa hari ubukangurambaga mujya mukora bwo kwigisha abantu kugira ngo basobanukirwe ko na bya bindi bita yuko ariko bisanzwe cyangwa se ariko barera ariko bitwara mu muryango ko nabyo bishobora kuba ari hoterwa bakora batabizi. Dukora ubukangurambaga butandukanye n'ubu turi kuri televiziyo n'ubukangurambaga kuko turi kurebwa n'abanyarwanda benshi cyane. Uretse ibindi tujya mu mashuri tugira igihe cya campaign tukajya mu bigo by'ishuri kwigisha abana ko uburenganzira bwabo ariko nabo ibyo bagomba gukora ku babyeyi. Uretse ibyo tujya no mu miryango. Uretse no mu miryango tujya no mu madini kuko mu byukuri tujya no mu madini kubigisha ihohoterwa uburyo babyirinda uburyo bamenya amategeko ahana ibi byaha kuko ari umuntu ushobora kuba ari aho akavuga ngo sinarimbizi kandi mu byukuri yarabizi. Ubwo bukangurambaga rero turabukora, tubukora mu bigo by'ishuri, mu miryango, mu bayobozi b'inzego z'ibanze, mu madini kugira ngo buri muntu wese bimugereho yumve ko atazitwaza ko atabizi yarakoze ibintu atabizi. Ya reka duhirira ahangaha iyi ngingo. Tugushimire cyane Mukandahiro Jean d'Arc wakoze cyane gusobanura abanyarwanda muri rusange yuko ibikorwa bya Isange One Stop Centers bigikomeje. Abafite ikibazo cyangwa icyo ari cyo cyose nyamuneka mubagane.